ndashaka kubaza ikibazo kimwe. Waruri narindi he? Hahe narindi umusozi narindi mu kazi. Ego akazi kageze neza? Yes, twizere nuko n'abadukurikiye ibikorwa byabo bitandukanye byagenze neza, by'umwihariko abari bafite akazi. Abatagafite rero twibanire, ariko ejo ni heza, akazi kazaboneka. Yes, turaje rero mu makuru menshi agiye atandukanye mu bice bitandukanye bigize igihugu cyacu, by'umwihariko muri showbiz nyarwanda. Sasa rero ariko iriya nkuru ko ushaka ko ntaza kuyivuga, utagiye kunsetsa ikiganiro aribo kigitangira. Oya, ushaka ko ari amakuru tutayavuga tuyavuge? Ok, amakuru menshi turaza kuza kuyavuga, gusa ntabwo meze neza, narwayemo ariko ntagari cyane, turaza kuza kugerageza kumvikana. Wabyumvise? Nawe wumvise ko narwaye? Yes, sasa rero abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, ndetse n'abari mu mujyi rwagati, ari naho tubarizwa. Harya ubu ntabwo tubarizwa mu mujyi rwagati? Cyane ku nkengero y'umujyi. Mu mujyi rwagati? Buriya ku Gisozi ni mu mujyi rwagati? Ku nkengero y'umujyi ubwo uzahariho? Hano turi mu mujyi rwagati? Turi mu mujyi rwagati. Ok, ndumva ari sawa kuko tugomba kuba mu murwa, turaba mu mujyi. Yes, sasa hari inkuru twararanye z'ikirarane, inkuru ya Bahavu Janet. Finally ni Bahavu Janet na Ndori Safaris, ndetse na iranguri irimo abantu benshi. Nirima muri rusange. So bari bafite rero gutanga imodoka ninjoro, byanze birazunguzanya. Twavuye hano duhita twitabira kiriya gikorwa ku buryo byibura saa tatu, hagati ya saa tatu saa yine bari bamaze gusinya amasezerano. Saa yine zose nyine, hagati ya saa tatu na saa yine ya nibwo yari amaze gusinya. Ni igiki cyatumye bitinda? Icyatinze imodoka yari bari batarayidekora, abasinya bari bataragera ku aliya kuru. Yahageze saa mbiri na mirongo ine n'itanu zishyira saa tatu. Ndori Safaris of course yari hari kuko ni kuri ofisi yabo. Bahavu Janet yahageze atinze, mbega bazaga urusorongo, ariko ukabona bari bagerageje gutinya itangazamakuru. Kandi sinzi nimba bibuka neza ko itangazamakuru ni ryo ryagize uruhare kugira ngo bino bintu bibashe kuvugwa cyane. Rero finally bamaze gushyiraho imodoka yatanzwe. Ikindi kintu cyavuzwe ni uko ngo imodoka ngo yari nshyashya. Urebeye kuri utupe, urebeye kuri oya, barabeshye, imodoka ni nshyashya. Oya, buriya kubera gukata ziriya kaburimbo bayihazana kavuye. Ese imodoka bari kuyikoresha kandi idafite ibyapa? Ibyapa ntabwo aricyo kibazo. Ni ukuvuga ngo nta cyapa cyari kiriho cya purake. Hari hariho ahajya icyapa cya purake, hari hari Ndori Safaris. So urumva iyo modoka ntabwo yari iri gukora, cyangwa se akavumbi k'umujyi kayitasheho kubera yari imaze igihe kinini iparitse. Noneze kumara igihe kinini iparitse bisobanuye kutayikorera isuku. Nonese nimba urumva niyo uvuga ku kavumbi ka wenda bagiye banyuramo imodoka iri kuza. Uretse n'ibyo, imodoka niba iparitse ahantu mu gipangu of course igomba kugira ivumbi. Mwabibonye Bahavu Janet yasaga neza, yari yambaye imikara yikwije. Abonaga yishimye. Iyi nkuru kuva yakaze nibwo bwa mbere twabonye Janet yishimye kabisa. Oya rwose, Janet ubonaga yuko yishimye kandi ubona yuko ariko ndakubwiye ngo yakwepanaga n'itangazamakuru. Bamanukaga akongera akamanuka, uyu bamanukaga akazamuka, uyu ni ariya kuru. Aya masaha nibwo yaraje ahari ari kwinjira aho igikorwa kigiye kubera, kuko yanaje umubawunsa we atari yahagera, kuko abonaga yuko abantu benshi bamushagaye, ahubwo bagira ngo niwe wari ugiye gusinya. Cyose wahora aseka ya, kandi reka dushime ko byibura byari bigeze kuri iyi nshuro igikorwa kiba kaba kimaze kugera ku musozo. Ariko hari akantu karimo
bavuze ko mutasiyo bazayikora mu cumi n'abiri ashize ya ubu yatanye karite jaune konti yo kuba yayifite already bu modoka iri kwa Jeannette ahubwo se ukuntu umuntu yazamwaka umunyenga Jeannette nukuri bazaduhe ku bazaduhe lift niko bimeze uko biri kose imodoka yatanzwe reka tubwire inshuti ze abamukunda by'umwihariko abafana be bari benshi hano bayitaye ahubwo ni uko bimeze kabisa hanyuma rero tubabwire ko finali igikorwa cyarangiye ndibaza ubwo hagiye gukurikiraho ibindi bindi ahubwo nibakomeze baduhe sho ibindi bindi biki byabura se barongera bategura irindi rushanwa ikindi abafana ba bahavu by'umwihariko abakunda filimi impanga series ibyishimo byabatashye twifatanyije namwe muri ibyo byishimo byabo kandi nibongera rima niyongera gutegura rino rushanwa urashaka kuza gushyiramo izanshyiramo se ngenda umukinnyi wa filimi ahubwo abantu yingiye kuvugira mani bazite kuri bano bantu ba komedi tabantu kabisa kandi beza bakizamuka bameze neza nibo bazabatekereza ariko bajya bajya mu irushanwa bajya mu irushanwa ariko nyine ese bazabaho n'ibihembo batatorewe harya iki gihembo ni people choice yes ni cy'umuntu watowe n'abantu benshi cyangwa wakunzwe n'abantu benshi aho urabona ko ari ibintu byumvikana yes turashe rumwe dukomeze n'izindi gahunda n'izindi show tugiye tubafitiye reka tubanze turi ku wa gatatu reka twumve indirimbo tugende twinjira mu minsi isatira weekend kugira ngo birusheho kugenda neza kuko bamwe bazinjira muri weekend ku munsi w'ejo reka kuri tekinike badukinire indirimbo hanyuma tugaruke mu kanya ntucikwe na The Vibe Show agiye kwerekeza ndibaza yanagiye mu gihugu cy'u Burundi aho agiye gukora proje afatanije na Kivumbi harya wa mwana umaze kumenyekana hariya muri mu Burundi ninde kagufi karakara oya Burundi kano kagakara gutera umwana kakira akana kabisa umwana ndashaka kumutumenyera ndamubamenyera mu kanya uriya mwana cyo kuri kintu umuziho giha afite akora amavidewo meza ni iyihe ndirimbo ye wakunze mba nziza ariko sinzi amazina yazo jihade waba ungoye waba unyishe ego hanyuma agiye gukorana na Lomaze ntabwo umuzi uriya muhanzi Dramati ni we ni uwo nguwo ndabuzi nayisanzwe muzi yasi hanyuma rero kevin kade agiye gukora indirimbo mu gihugu cy'u Burundi afatanyije na Dramati hanyuma na Kivumbi nitegereje iyo kolabo ndumva izaba iremereye ariko rapa zacu n'abarundi ziba batazatuzanira iya puburisite oya yes twiteguye proje nziza ya kevin kade ari ku Kivumbi ndetse na Dramati n'indirimbo zaba ari nziza cyane dukomeza ku makuru rero y'abasitari batandukanye Chris Izzy yerekeje nawe mu gihugu cy'u Burundi aho agiye gukora videwo hariya bro ari nayo nkuru twavuze hejuru yajyanye na Jojo Blaze b'ababyinnyi be bamubyinira na timu yabo imeze neza cyane nabakomeje gukurikirana amafoto yabo ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndabona bari muri show ikigaragara reka twitegure imiziki indirimbo nziza izakorerwa mu Burundi hanyuma tunitege ariko jiha kubera iki abanyarwanda benshi ko duharaye i Burundi i Burundi ko tubaharaye basanga hari lokasiyo nziza wasagari lokasiyo nziza nanone kandi biterwa n'umuhanzi aho agomba gutwara project yiwe yakoreyeyo hari indirimbo nabonye ya behind the scene barabitubwira barabitwereka ko yakorewe mu Burundi jihad egaruka mbaza amazina y'izi ndirimbo
shana mani ubu indirimbo zaba abantu koko zose bagizifata mu mutwe ubwo nimba udashaka kuzifata mu mutwe uzafata iyawe tu none ye niko bigomba kugenda reka rero twifurize abantu bahanzi ibikorwa byiza n'abakunzi babo tuzaje dukomeza tuba updatinge amakuru uko bigenda bigaruka ibindi bigenda ibindi bigaruka tubona abahanzi bashyashya tubona abandi dukomeza n'amakuru y'abastar batandukanye uwari itsinda uwari mu itsinda rya Juda muzika yari yasigaye n'abatarakoraho ariwe Junior yes ahubwo buriya nuko atayibwatumenyesha Musi yadushiriye hanze integuza ako barabaje mu bana batarabiteguye ntabwo tubizi ukuri kwabo niko bakuzi kuko twebwe ntabwo ukuri kwabo twakumenya kabisa nyuma yuko uriya mugenzi we akora indirimbo nziza cyane yamaze no kugera hanze ndetse na video yayo habanje kusohoka video remix hanyuma mu nyuma haza video ni video nziza cyane ubona ko ari indirimbo best yashyize hanze indirimbo nziza cyane ahubwo dutegereje mugenzi warashyira hanze iyihe nawe yatangaje ko agiye gushyira hanze indirimbo ku giti cye ahubwo we ntituramenya nimba hari undi muhanzi baba bazakorana cyangwa se ariye wenyine ako bari byiza yaba ariye wenyine oya nubwo by'abakora bari ariko bazaza bahinduye izina atari niyo makuru ufite cyane ahubwo ka Junior ariko byari nasaba kugahindura ni kuvuga ngo uko biri kose arihindura cyangwa se arigumisheho ese mama bari Juda Juda niya undi daresi yes kuko bari Juda muzika cyangwa Juda muzika ni ukuvuga ngo kandi ndumva abantu baheruka kubiganiraho mu minsi ishize bari gushaka izina hari izina afite ririmo o ririmo o nicare mubizi ntabwo narishira hanze nyiraryo atarishira hanze ryiwe se ririmo ririmo o ryiwe kandi muzasanga ririmo o yitwa tonde nese Junior o ntirimo nta kibazo ariko bisara ririmo o aha yigeze uyu rero ni Dallas baramuzi bakumukomeze mu mushyigikire mu ndirimbo nze azagenda abagezaho mugenzi we Junior nawe araje nawe kandi muzamushyigikire uko byagenda kose kugira ngo tubashe guteza muzika imbere hanyuma abantu bakomeje kuvuga ngo Bruce Melody ngo natange n'uri n'ubunani nayitange kubera ngo kubera ifaranga yahuye bayoye ngo kwamamaza Zanzibar nicyo kibazo ariko tugomba kujya turibonaho wamufashije iki wamufashije iki twavuze Zanzibar se kuvuze ngo abantu ahubwo iyo wishyira nawe nyine nawe ubwo abantu bari kuvuga twavuze abantu bari kuvuga ntabwo urimo oya wapi none si yuko nanjye bantumiye najyayo ngewe reka ndayishakira nubwo ndi kuvuga ndayishakira yes bantumiye najyayo ariko probably ntabwo njyewe ndi kubishaka ngewe data ndabishaka urashaka ko atanga amahirwe n'ubunini muri miliyoni magana abiri mwana turiya tu miliyoni magana abiri muri kutwumva njyewe mani njyewe nunze mu bya bagenzi banjye ariko nunze mu bya bagenzi banjye nibo bakuriye sha wapfuye bakuriye se wagewe yasi bakuzi rero ba yongwe tuvuye mutwemere tubanze dutumikire abadutumye maze tugaruke tugeze muri miliyoni uracika rero kuko noneho dore iyo warandi akavuga ati nawe bashaka imitaso yawe shaka ariko nibyo bagomba kudutumira reka rero tubanze dutumikire abadutumye hanyuma tugaruke mu kanya turagarutse kandi twaje hanyuma duca mu butumwa by'ibura turaza gusoma bubiri bwonyine muraza kutwihanganirwa uragira ati Berlin Jihad mu meze mute ni ifone hano mu karere ka Gasabo mu by'imana turabahaye ka
ikaze mwe ndirimba I was yitwa you no ndabakunda you should know hanyuma ndabakunda cyane hey mwambaye neza my phone ugarutse berini ndugu ko ariko nuse ivone ndagukunda reka ivone tumu kandi thank you so much ivone ariko rizani ako riza aha hajya turitaba telefone uyu munsi yego turazitaba byibura imwe cyangwa ebyiri barabarekeye tugana ku musozo nibwo tubuze kuza kwitaba ama telefone hanyuma dukomeza n'amakuru yara star batandukanye umuntu witwa Confi umuzi ndamuzi Confi umuzi ndamuzi Confi agiye gushyira hanze indirimbo yashyize integuza hanze yitwa Takeover ejo bundi Confi aherutse ku performinga muri cya gitaramo cya Kigali Jazz Junction ya buriya wasanga byaragenze neza buriya wasanga byaragenze neza kabisa ku buryo ashobora kuba yakuramo akantu Confi ntabwo ari umuhanzi umaze imyaka myinshi mu muziki ariko n'umuhanga sina mike rero nyine kwitora abahanzi bose bagize kino gihugu bakamufata akaba ari umuhanzi tugomba guperforminga abandi bose ari abahanzi kumva n'umuhanzi w'umuhanga wumva ko ari ikintu cyiza cyane dukomeje n'amakuru y'abahanzi bacu cyangwa se abahanzi nyarwanda cyangwa se amakuru y'abasaha batandukanye umuntu witwa Meningabo nawe yashyize integuza hanze ariko alubumu zigiye gusohoka noneho alubumu zigiye gusohoka dufite alubumu ya Mico The Best yewe ari irimu zigiye kuza vuba aha tukagira alubumu ya Kemi Sol tukagira iya Neringabo tukagira iya Zizu Al Pacino hanyuma iya Bobo tukagira n'iya Bobo akarusho rero ka Bobo bro alubumu y'indirimbo ngo zirenga 30 zirenga 30 acha brake we ikindi hariho n'abahanzi bo hanze hariho abahanzi bo hanze bakomeye iki ni ikintu cyo kwishimira ku buryo navuga yuko abahanzi nyarwanda bageze ku ntambwe ishimishije kandi ni byiza ayo album turategereje niho kandi menshi tutavuza aha ngaha hari n'andi menshi ariko Neringabo nawe yashyize hanze integuza ko agiye gushyira hanze album cyangwa se EP dufite ama album menshi dufite ibitaramo byinshi ubu ngubu tugeze muri season y'ibitaramo rwose ahubwo twizere yuko abantu benshi bazamushyigikira ngo akuye umwana ko yigira umusaza aya na ni gato nyamara yigira umusaza ubu ibyo ni byose indirimbo izasohoka kuri album ye ariko ubu ni bwo bushya buryo bushya bwiza bwo gushyira hanze album utarinze ukora igitaramo cyangwa ngo ukore concert ubu ku biri gukorwa erega tugiye bafite ubwo bushobozi ngiye numva byajya bikorwa ariko kubera ko ubu ngubu ibintu by'ibitaramo kandi koko kera niko byagendaga bagaturana biriya byanahitaga bigaragaza umubano w'abahanzi umuhanzi akaba gushyigikira mugenzi we ariko icyo gihe hahoraga amatiku ngo runaka ngo ntiyagiye ngo kubera ikintu runaka batamutumiye mu gihe gishize tuvuye mu tike ya DJ ngo dije runaka ngo iyo ndi bujye ngo gucuranga ahango ntajya postinga ugasanga ngo aba DJs ntabwo ba postingana wenda ntumenye ikibazo gihari ariko ubu ndibaza n'abahanzi bishobora kuba byarakemutse noneho bishobora kuba byarakemutse kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza basigaye bishyirira hanze bakavuga bati ndashyira hanze EP noneho akajya muri hotel runaka cyangwa se akajya ahandi hantu gusa twavuga ngo ibyo ari byo byose kubaje ku bahanzi nyarwanda rwose kandi turabashyigikiye turi benshi reka kuri tekinike bongere badushyireho indirimbo dukomeza tugenda neza mukajya turaje tugane ku musozo wa The Vibe Show
Ahiel Wise indirimbo nziza cyane mukanya nari ndi gusoma makuru hari inkuru mbonye numva irambabaje hambonye inkuru y'umugabo ngo yakuye ibintu bye byose biri mu nzu yabikuyeho yes arangije mwana arabitwika ngo ni nyabinjizi wabo ngo zabimuteshye afite umugore ariko ndatono ko nako babimeshoninze mu nkuru kuko uwo yakuye mu nzu kabisa arabitwika cyose ashira hanze intebe ibintu byose ngo ni nyabinjizi wabo barabibaza ngo niba ari bimeze bite ahako niba ari nyabingi nyine nabitwike nyine ariko nashyigikiye gutunga nyabingi mu nzu reka da ngo nizo zabimuteye nyabingi gusaba inkuru imana ishimwe ubwo wenda hano na iyo nkuru kuyisoma gutya ariko yewe mureke babwize ukuri nk'abanyarwanda nese ubundi gihe nkubaze ibintu byanjye bindi babyemera bibaho nimeze ibintu bitari kuba oya niyo wasanga ari n'ubusazi yifite ikibazo ubusazi iki urabyemera ko bibaho ndabyemera na polisi zahazimye ibyo byose turaza kuza kubikurikirana mu makuru mana yanjye anyways nyamara reka nkubwire tugeze mu minsi ya nyuma haje gushya uyu rero niwe ukwiye kuririmba ngo hahiye abandi bose barabeshya ati nyabingi nizo zabinegeye ndabona ari kongeramo n'ibindi ariko rero reka mbwira mbwira n'umuntu wari kumufatira n'umuntu wari kumufatira video ariko ugenda ashyiramo akabasi akabati akamureka ashana hanamuha mbese wakora icyo umuntu ari gukora nese jyawe wabona ndimo ndafata utubati kandi ari nyabingi ziba zabigutumye nkaza kuzivuguruza genda inde yo kuvuguruza nyabingi ziba ziramutse arizo zakwatatse anyway ubuse ntabwo byajya ubu ntabwo byajya muri bya bindi leta yita kudatabara oya uyirengagije cyangwa udatabariza umuntu aha si ukudatabariza umuntu aha ni umuntu uri gutwika ibye reka reka umuntu wafashe iriya videwo nize wowe wabuze umuntu gutwika ibye wenda ari gutwika ibye arashiramo ibindi bishyashya keretse ari inzu yahiye yabisohoye yabishyira hanze aratwika ati nyabingi neza zawe ni wa mugani bajya baca ngo usenye urw'imitizi mu mwe abantu bari gutwarikira hano bati rero atabona ngo ahubwo ngo ahandi ho hahiye n'ubundi kuvuga ngo muratwika mwebwe mwebwe bwa jihadi rwose mutabare ntimutwika atari dutwika tubageza ari neza hahiye aha hanyuma tugeze hari amakuru ariko ufite yo mu bubirigi yo mu bubirigi nandi yo muri mari hahiye koko ni nkuru ako se buriya iyo duhera ku ya buriyani siko buriyani nyuma yo kuva mu bubirigi yose amaze iminsi ari mu bubirigi nyuma yo gukomoka mu bubirigi niyo mpamvu ariko twagombaga kubyigiraho neza agiye kwerekeza muri mayi ako ameze neza wa mukobwa mani yameze neza kandi twavuga ngo kuraje kuri DJ Brian aho ari gukora ibikorwa bigiye bitandukanye aje kwerekeza rero muri mara muri Malawi Malawi agiye hari ifite nibyo bindi byabo yego agiye gutaramirayo agiye gutaramirayo abanyarwanda bari buriya zabataramye ni umutaramyi kabisa ariko hari indi nkuru muri Malawi ahubwo ashobora kuntu turi kwiseka kandi n'ukuri ntabwo ishimishije habe iyi nkuru yo kwiga efepe uribaza ubundi kwibaza ahantu umwana wacu w'umukobwa azajya oya gutezi mbese buriyane azaca mu bwato mbese najya ku kiro bw'intuze bwiwe n'iki se niba mugeza ku kiro bw'ibiti birashoboka bazamukisha mu bwato noneho bunyura ahantu hari imvubu ngiyo mvubu yanteye ubwoba isa biteye ubwoba ngo bimeze bite ni inkuru yo muri Malawi abantu bagera kuri 37 bari mu bwato bagiye ngo mu mirima yabo
mu majepfo yo muri Malawi mu gihugu cya Malawi rero banyuze muntu zirimo imvubu ikubita ku bwato abo bantu basuka y'imirongo 37 bose bararuhama bahise baruhama njyewe bahise bimbabaza kabisa na rero abantu 13 bagiriwe amahirwe yo kurokoka abandi 20 baburiwe irengero habonetse umurambo umwe w'umwana umwana niwe babonye umurambo we 20 ntibaraboneka rero leta cyangwa se abashinzwe umutekano bavuze yuko umubare w'abapfuye cyabitabye imana ushobora kwiyongera kuko harabataraboneka kandi ibyo byose iyo umuntu yamara umunsi wuzuye mu mazi yarohamye akabaho ntabwo bishoboka kuko keretse bamurohamye kandi mu bantu 13 bonye mu gihe bababuze buriya baza basanga ahantu amazi arangirira nyagasana bahiriho kandi mu gihe cy'umwaka aha hantu habaye impanuka inshuro eshatu kubera zino kuko ngo kandi murabona n'umwaka nturarangiye kugeza ubamo imvubu nyinshi kuko mubona ko hari imvubu reka rero dusabe DJ Brian atazajya mu bwato hari imvubu koko imvubu zaba ari imvubu hanyuma tugana ku musozi dusoma ubutumwa bwanyu ndetse tunitaba telefone zanyu ngo hahiye koko ngo batwitse yasaze urakoze cyane yifuza ngo ni nyabinshi si iwabo ni ukuri ko imana ngewe mba nini uyu tunyuriwe neza uwo musozi mureke gusa bro wambaye neza mutesa mu ruhango mutesa turagushuje cyane n'abantu bo mu ruhango turabasuje none se shahu utambaye wajya abandi bati mbega umugabo batire kubara nyine yatwitse nyine hahiye abandi bati umurongo wa telefone yes yego ni sawa ni Riza ongera ijwi noneho uyu munsi Riza niwe wa mbere wenyine hano njyewe nzatanga muri the vibe show tuzatanga igihembo cy'abantu bahamagara bega cyane yego Riza ngo bimeze bite rata wacu urakoze cyane turi gushaka umwanya wo kugira ngo tubasore ku birakazi ari muri konje ndamusuhuza cyane urakoze cyane Riza wacu rwose Riza ni umushumu mukuru kabisa mureke Yongwe TV alo yes alo turakumva Jihadi mumeze ute tumeze neza wowe umeze ute cyangwa umeze gute nanjye meze neza na Berne ku ruhande arakomeye uwo muntu yasaze atwitse imitungo umva yasohoye hanze aratwika ubungubu abantu bari bari kuvuga ngo uwo niwe utwika ngo reka mwebwe mutubwira ngo muratwika hahiye koko natwe turamusubije tuti reka twebwe ntidutwika ahubwo tubazanira ahantu hahiye turanatwika kuko tubazanira inkuru ariko tubazanira hahiye nta kindi cyane byo muradutegurira Jihadi ni Yvonne ndabakunda cyane urakoze cyane Yvonne wacu Yvonne uherereye amagana hehe uherereye mu karere ka Gasabo muri Gasabo murakomeye hariya ure ntitwe mu karere ka Gasabo natwe turi mu karere ka Gasabo urakoze cyane rwose reka dukurikirane n'abandi duhuriza Darine nagusubije Yvonne ok yes yubwo aragira ati mva dore ko mutwika rero zakomeje kandika bati umva ko mutwika uyu we niwe utwika uyu niwe utwitsi yes of course igihe niwe utwitsi rero se twagira dute Yongwe TV alo baba babiga wakwegera kure ya televiziyo yawe yes turakumva ok uyu yaciyeho
Okay. Uwanyu mamaze tukagana ku musozo Yongwe TV alo. What's up? Alo. Yo. Turakumva. What's up niggas? Inzuki. Fresh. Umvise umuntu wa hatwitse? Enawo mvisha. Ngo yasohoye ibintu byiwe ngo aravuga ngumva. Ngo nyabigirwe za mutego reka mbitwike. Ngabizi. Yabinyizo mu Rwanda shaho bazajima. Na natwe ntago tubizi kabisa ariko abaturage ngo babirebereraga gusa nta kundi. Ne peace Berlin. Berlin ngo peace. Peace. Poa. Narimuhaye rwose arakunda yayiguhaye. Se buri ya Berine wa mwapisi cyangwa wa mwabisi. Ako rero nawe rwose ibyo mudukorera. Yes, abantu bari guhamagara mutubabarire rwose turagiye we mana twagumbaga kugumana namwe. Ariko turashoreza ku butumwa bugufiya uyaragira ati mva rwose telefone twagize. Niriwe nabakunze narakunze nyingizi wabo za mwiguye nsuburiza uwo mu baby afite mu kanwa heza ni mutesi mu Ruhango mutesa. Okay, abantu bo mu Ruhango dukomeje kubasuza natwe jihadi mumira mumarangi mbwirira Berine ngo arasa neza kabisa kandi ndi umusore agize iyerekwa yahandi. Nukuri kw'Imana umva rwose vinches rwose ugiyere kwa yakubwira undati abashumi meze guteja tumeze neza ja ubutumwa bwa nyuma byibura twiruka ntabwo telefone tuyita batuzaza ejo hei ni Fifi Nyagatare hari he kabisa kandi ndabakunda. Thank you so much Fifi Nyagatare abantu bari gukomeza guhamagara murakoze cyane tuzasubira ku munsi w'ejo ejo muzahabi umunsi twagerageje gutanga iminota by'ibiramisho yo gufata abantu bane ariko kuko abantu batwandikiraga kuki mutatwitaba yasa reka tubashimire kandi dukomeze kubifuriza umugoroba mwiza tubona bashishikariza gukomeza gukurikirana no kuryoherwa ibiganiro Yongwe TV ibageze hanyuma muri The Vibe Show naho ku munsi w'ejo. Bye.